Jesinda menye ukuntu ibintu byagenze undi mwana wundi niwe nabonye ari kuntaburura umutwe undi mwana niwe wantabururaga umutwe ubwo amaze kuntaburura umutwe nawe amaze kwitaburura nibwo agiye gutabaza abaturanyi bamaze kuhagera undi mwana turamushaka turamubara we ngo witabye imana Iyi nkuru y'incamugongo y'urukuta rw'inzu rwagwiriye umuryango wa Mukamfizi Daforoza umwana w'imyaka 11 akasiga ubuzima yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu aho bari batuye mu mudugudu wa Karenge mu kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari Mukamfizi Daforoza avuga ko yararyamanye n'abana batatu ndetse nabo wa kane ubwo twahageraga yadutangarije uko byagenze ngo dore ko nta n'ubushobozi afite bwo kuza gushyinguza nyakwigendera Sinamenye ukuntu ibintu byagenze undi mwana wundi niwe nabonye ari kuntaburura umutwe undi mwana niwe wantabururaga umutwe ubwo amaze kuntaburura umutwe nawe amaze kwitaburura nibwo agiye gutabaza abaturanyi bamaze kuhagera undi mwana turamushaka turamubara we ngo witabye imana nko mu masaha 5 hari iya mbere naye ndimo yaratembye uyu ni umuntu waruncumbikiye ahangaha ubundi hano naye ngiye kuharangiza nk'imyaka ibiri mpacumbitse ni umugiraneza wancumbikiyemo aha ngaha ubushobozi bwo kuba wabasha gushyinguza nyakwigendera nta bushobozi rwose mfite habe na butoya usibye bivugwa na Mukamfizi binashimangirwa n'abaturanyi batabaye bwangu ngo nubwo babagereje kwa muganga yaba Mukamfizi n'uyu mwana we bikaba iby'ubusa Uyu mwana nyagasani akamutoranya akitaba imana. Wewe twari tumaze kuryama urebye inzu isani yahirimye nka saa 4:50 gutyo. Kuko twamaze kuvanamo uriya mama saa 5 aribwo zuzuye umwana niwe twavanyemo nka saa 5:15. Nari ndyamye uriya mwana w'umuhungu aza yirukanka ahita avuza induru avugira hafi n'idirishya mpita mbyuka ndaza nyine tugerageza ngiye nazanye n'umudamu wanjye kuko twadutuye hafi abandi baje tugiye kujya kubabyutsa tugerageza ibyo dukora umuntu turamufata umwana turamufata tumujyana kwa muganga cyokora nyina amahirwe makeya aza kudupfira ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu avuga ko hari icyo bagiye gukora kugira ngo uyu muryango wa Mukamfizi ube wabasha gushyinguza uyu mwana nitwa Nahurunge Tsiene ndumuyobozi ushinzwe umutekano muri mudugudu wa Karenge nubundi yasanzwe afashwa mu batishoboye mu muturage rwose uri mu cyiciro cya mbere abo leta ishyigikira cyane nibyo twaramukiyemo n'umuyobozi w'umudugudu musanze yitegura kujya kwa muganga ndibaza ubuyobozi bw'akagari twaranje kubivugana ndetse ubwo nimbubwa kagari bwabimenye nubwo umurenge burabizi bijyanye n'ubutabazi nabonye baduhaye muri iki gitondo ndumva kufatanye bw'izo nzego turi bubashe kugira icyo tumufasha natwe kandi abaturage ntago twarebera aya makuru kandi yanashimangiwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari Ndanga Patrice aho ku murongo wa telefone yashimangiye ko nk'umurenge ugiye kwishakamo ubushobozi kugira ngo babasha gushyinguza uyu muziranenge ariko nk'uyu nzu yaguye ntabwo yari mu manegeka yarateye ahantu heza ahubwo nyine ni ibiza byaje nk'uko nabonye na za Remera na Kimuga byabaye ni igikuta cy'inzu cyaguye kubera imvura nyinshi yaguye ariko we ntabwo yarateye mu manegeka kubera ko hari n'umuntu utishoboye twadusanzwe dufasha tugiye kumufasha dushake nk'inzego z'umutekano kuko na nyina nawe yakomeretse yavunitse ngo tugiye gushaka uburyo tumushyingura fata inzego z'umutekano bambare udupfukamunwa hanyuma niba hari n'uwo mu muryango umwe wabonetse hanyuma tugende tumushyingure twubahirije ariya mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya korona kuva muri uyu mwaka watangira w'ibihumbi 2020 ibiza bimaze guhitana ubuzima bw'abantu 9 muri uyu murenge wa Jari ari naho umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ahirasha asaba abatuye mu duce dufatwa nk'amanegeka ko bakagombye gushaka aho berekeza bwangu ngo dore ko kuri ubu hari n'imiryango icumbikiwe mu kigo cy'amashuri urumva hari n'imiryango 24 twari twarimuye ejo bundi biri mu kigo cy'amashuri cya GS Rubingo abo twabonaga bari mu manegeka bashobora guhitanwa n'ibiza BTN TV mu murenge wa Jari ho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Pape
Ukwezi kwararenze abanyarwanda basabwe kuguma mu ngo zabo muri gahunda ya guma mu rugo mu rwego rwo kwirinda coronavirus hagasigara serivisi z'ingenzi zitashoboraga guhagarara nk'ubuvuzi amasoko n'ibindi. Amwe mu masoko yafashe ingamba zitandukanye nko gushyira kandagira ukarabe ku miryango ahuje mu isoko agomba kubanza gukaraba intoki mbere yo kwinjira mu isoko. Aha ni mu isoko rya Marato riherereye Nyabugogo, aho abacururiza muri iri soko bavuga ko ubwabo basanze bagomba kwirinda bagafata ingamba zirimo ko buri mucuruzi wese agomba kuba yambaye agapfukamunwa kugira ngo aze gucururiza muri iri soko, gusiga metero hagati y'umucuruzi n'undi kandi yubahirizwa. Ibyo bavuga ko babona ko biri kubafasha mu guhangana n'iki cyorezo kandi ubuzima bwo mu isoko bugakomeza. Kugira ngo tukoresha udupfukamunwa twagira ngo twirinde coronavirus kandi tugakoresha umukiriya akinjira akarabye agahagarara mu karongo kabugenewe agahana n'uwo bagura metero kuri metero. Urabona ko mu isoko ryacu nta kibazo nta kavuyo karimo, nubwo nta bakira ariko hari igihe bagenda baza gahoro gahoro. Izi ngamba twafashe mbona umuntu agiye agenda gutya ahura n'undi twese twirinze nk'uko udasohoka ngo uhure n'undi, mbona byatugirira akamaro. Izi ngamba twafashe nizo tugomba kwirinda nyine iki cyorezo cyatugwiririye cyagwirira igihugu cyacu, tukaba twaritabiriye nyine mbese kumvira amabwiriza twahawe n'abayobozi batuyobora kugira ngo dushobore gukumira iki cyorezo. Rwose twarabishimye, ikibi gishobora kuturinda ni uko tudashobora gukomeza kuko gumya kugira ngo gikomeze kiduseseremo, kandi tukabona rwose twarabifatiye ingamba kandi ari byiza cyane. Aba basaba abacuruzi bagenzi babo bakorera mu yandi masoko kwiyitaho bibuka kwikingira iyi ndwara yugarije isi. Icyo twabashishikariza ni uko bakumvira amabwiriza bababwira, niba bababwira bati bafate ubukingirizo bakabufata, niba bavuze bati hagati y'umuntu n'undi ni metero bakabyubahiriza kugira ngo iki cyorezo dushobore kugihashya. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda iki cyorezo mu cyumweru gishize kuri televiziyo y'igihugu, Minisitiri w'Ubuzima Dr. Ngamije Daniel yasabye Abanyarwanda bose kwambara udupfukamunwa, haba abasohoka ndetse n'abari mu ngo iwabo. Kwambara udupfukamunwa cyangwa se udupfukamunwa n'amazuru nk'uko mwabibonye ko nanjye naje nkambaye, aka kantu ni akantu gafasha mu gutuma Umunyarwanda cyangwa se umuntu ukambaye atanduza abo bari kumwe ndetse nawe atanduzwa n'abo bahuye, kuko iyi ndwara yarasobanuye bihagije. Yandura ari uko hari amacandwe umuntu wanduye igihe avuga, hari ataruka, igihe yitsamuye, hari igihe bimuva mu mubiri we bishobora kukujya mu maso, bishobora kugutarukira ku mubiri cyangwa se aho uri wahakora wakwikora ku mazuru cyangwa mu maso ukaba uranduye. Ubwo rero ingamba nkuru cyangwa se igishyashya turi gushishikariza Abanyarwanda muri iyi minsi igana mu mpera z'uku kwezi na nyuma yaho ni uko twese twashaka utwo dupfukamunwa. Amabwiriza asaba abantu bose kuguma mu ngo zabo, gukaraba intoki kenshi n'amazi meza n'isabuni, kwipfuka ku munwa igihe ukorora, ndetse no guhamagara 114 igihe ubona ufite ibimenyetso bya coronavirus ari iby'inkorora, ibicurane, umuriro ndetse n'umunaniro ukabije. Jean-François Regis Ndayisenga, BTN i Kigali.